kabisa. Ngiye timba aranyishe kabisa ariko mbwira ngo amutwaye umukunzi. Sinzi gutwara umukunzi ariko kuvuga ibyo ari byo. Yarambwiye ngo bamwibye umukunzi bambe ntabwo ari kumutwara ngo waramumwibye. Utuye ni kofi. Nta kofi ngira arambeshera kabisa. Ariko nyine ntabwo waha ihene inyama. Hata kama takataka tunataka kutakata tena choto nachotaka Mola na kusaidia tafanya bila kuchoka tena ndengia bila kutoka sitataka. Yeah, this is the Chino Cops kutoka Kwisanga TV. Ndi kumwe na Lubingxon mwana mboka. Msaza, emeze? Yeah, I'm cool. Wanyise kuri flat kim. Ni imiteguro bagomba gushya n'ubundi. Bagomba gushya. Barabizi nabo. Bande bari kureba aho ngaho. Abafana. Yeah, they already know. Yes, ndi kumwe na Lubingxon n'umuraperi ukomeye cyane hano muri nkambi ya Gihembe ariko noneho rero akaba ari n'umukomedi. Tugiye kuza kuganira naraze kumbwira ku bintu bijyanye na komedi ndetse n'indirimbo no kurapa byose raragenda bimbwiraho muri rusange. Ntucikwe rero ni kuri Kwisanga TV udatinda gukora subscribe. Lubingxon yemeze? Yeah, niko ntari. Bad life. So many times ago, I wish to be in good life. I will succeed and know. I'm in the dark, but I know my sun will shine for me. Yes, I'm poor, but I know my God is watching me. Hata kama takataka tunataka kutakata tena choto nachotaka Mola na kusaidia tafanya bila kuchoka tena ndengia bila kutoka sitataka kupumzika mpaka siku nami nitafika. Don't talk shit on me. I'm watching the light and it's there for me and soon things for me will be alright. I feel so blessed in me. No one can be me cause me is me, so let me do my things cause if it goes to me you mean me. No one can do it for me. Anything you say I don't care. I walk hard like I don't care. Just passing, it's okay. Negative man's locate. Lubingxon kubera ko urapa mu Giswahili turi muri hano iwacu ariko hari abantu benshi batumva Igiswahili. Impamvu ndapa mu Giswahili urabona nyine hano muri Gihembe dufite abaraperi benshi bashoboye barapa mu Kinyarwanda. So naje gusanga nayo ngomba gushiramo kitcoin vrai butamu ashiramo akantu nyine nkaza mpindura vrai butamu toto. Yes, Lubingxon turi kumwe ariko ubundi Lubingxon umukomedi bantu ucishaka akantu k'agakomedi kasita abantu. Ubundi komedi ngiye nkora nagari live comedy. Nagari zo guperforming ni komedi zitegurwa script umuntu agakina. Ubu se baguhagaritse imbere y'abantu ari nk'akazami ntabwo babasetsa imbere y'abantu. I can try but sis I'm not serious. Since serious ko nasetsa abantu. Gerageza ariko byibuze uvuga akantu nanjye kansetsa. Ubetse mbe ntekereza nikaza tekereza kuri reka ture kuri hit ridangira hano mu nkambi wivugiyeho hari hit y'umupeti wagaragaye yambaye ubusa. Yahitira ngiye sindi gushaka no kwivuga cyokoze. Ayangiye numiwe. Iyo ryagaze ku yindi ntera. Wese uri kubona ibintu bitagaze ku yindi ntera. Nyine mwe mbwira comment ariko yawe imwira akeneye kuri ra foto. Nyine nibyo turi gutera imbere pe. Turi gutera imbere ariko ngera foto hoye. Ara no kurengera. Nagutira imbere. Ngiye no gambe nawe umugabo ifoto yambaye gusa kuva navuka. Aswe. Kwisoza. Kwisoza kuva naba Lubingxon ni kasencha no gambe nanuga ifoto yambaye gusa. Ase foto yambaye ushaka kugaragaza iki? Ira foto wabashije wayibona. Ngerageza gahinda nuko ndi guseka. Kutariza. Nuko tambonye amarira atakaye. Niyo mpamvu cyo koze nyine. Wenda afite impamvu yabikoze I don't know. But kuri ngiye ku giti cye wenda kuko abantu ubundi mu Bwongereza aravuze ngo one man's meat is another man's poison. Inyama ku mugabo umwe ku wundi n'uburozi. So rero we ashobora kuba ari kubona ari hit kuri we agashaka kuryamo hit batanye nkabona ari iki uburozi ari ibintu bibi cyane. So abantu rero dukunda bitandukanye ntabwo I'm blaming can't blame him ariko nyine ku giti cyanjye is not good. Ni Lubingxon turi kumwe rero kuri Kwisanga TV
turaza ntabwo ibigi ari byo byari bituraje ishinga nuko nyine abari hit iri hano iwacu dukorera. So lubingxon turaza kuganira ku muziki wawe ni ubundi kuri hit mwakoranye na mfura yatinze gusohoka yitwa Impeta ariko njye nkaba narayimenye niyo mpamvu nta nabahereze ngo mbere kuyivuga ubundi twihuse kandi nimba nigeze kukumva WhatsApp simbizi niba mwaranagasohoye. Lubingxon ubu ngubu indirimbo zawe ziri hanze zirazwi tubwire rero kubera icyo utinze kongera kuduha indi ndirimbo. Hari indirimbo nshyashya ariko iri hanze sinzi bayita I Miss You. Yes of course. Iri kuri channel yawe ya YouTube. Yeah. I Miss You. Kapera kuri iyo ndirimbo ifatanyije nande? N'undi muririmbyi urenze uri imbere cyane bita Breeze. Peace kuri Breeze uramwana umuhanga cyane. Uramwana ndamwemera afite talent, ari talented. Yeah. Kubaho udahari ni so buryo uziko uri uw'agaciro kuri njye koko mu buriri nicaye nizingazinze nkanuye kugeza igihira bikiri nkoko kundiye kagafoto kawe nitegereza kagaseko kawe nibukana kakajwi kawe bigatuma bibaso kwibagirwa bya bihe byiza wampaye guma kusezerano wampaye undi ndira umutima wanjye watwaye kuko uramutse ubaye ubutaye ndarahiye sizingonge nabambaye uwande iruhande yo marebye ni wowe mbona iminsi ni mibi n'ingwira gikona gusa nizeye ko utahemuka promise me that you'll be back for me iyo wagiye nkana phone call I miss your voice kuri lips haje hips cause I miss your kiss I miss you I miss you so dupfumbatanye twembi nkumbu yo shusho yeah ibuze harimo n'igishego ko yeah no yeah there is no mungu ngukumbiye dupfumbatanye twembi nkumbu yo shusho murararana abana mu just a song just a song nyene nje nishize muri ubundi umuhanzi ngo byuko umuhanzi w'amezi ubundi umuhanzi nagari umuntu uririmba ibintu byose ngo ibintu byose kwimba byaramabayeho ahubwo umuhanzi ni umuntu ufite ubushobozi bwo gutekerereza undi muntu agatekereza ati umuntu uri kure y'umukunzi we aba yumva ameze ati ntabwo bitaramba ngo umukunzi agiye kure cyangwa se no kujya n'iki ariko naratekereje ndafiringa nishira muri iyo mood yo kuba iyo umuntu uri kure y'umukunzi we fast ndasiruka ariko kure pe nyine kumuntu mazi niba batari kure ko mukaba mumaze muri mutabonana just mukunzi warazwi rero ntabwo ninye kubivuga gusa ntabwo muvugizi riraze kumyivugira ni nerega niyo ni entertainment yani wacu umukunzi wawe muvuge umuvuge n'impamvu irandirimbo ndabizi neza ko ari wishingiyeho kabisa ngiye turaziranye twaranakoranye so mbwira rero umukunzi wawe muvugira imbere ya kamera no ubundi ntago nta permission namusabye ashobora kutabikunda yes werega ni umusitari cyane ko hari amakomedi agaragaramo aca ni kuri televiziyo imwe nyine hano mu nkambi izina rye rivugira imbere y'abantu bose ushaka ko nikura ku isoko se ndari cyane gifite gahunda utamuvuga ndamuvuga abyana gifite gahunda yo kumbwira n'iki urashaka nikure ku isoko so reka ndakigukura ku isoko ariko shout out to my girl Queen Jizo ni umukobwa wanjye turaziranye so Lubingxon tubwire rero kuri hit yawe na mfura yitwa Impeta kubira icyo yatinze gusohoka kandi naragiye mbona najyaga ngira ahantu mu du studio nkumva udusample twayo VIP randirimbo iriya song nyine yadusabye ko twikokora kuko ni indirimbo irimo mind indirimbo buri muntu wese yumvisha yibazaho what is this so that's why rero dutegereje ko amafaranga afata ko twekoreye muri stu na iri hejuru ukuntu twipashe muri F ariko bizacamo vuba hanga igiye gusohoka Impeta uyu munsi urambara impeta mujya bagiye gupropose nyine tubyira baby imbo ariko gato hari akarifune ngize kumva ngo nimba ngo ishyiremo ubundi ntabwo ari ishyiremo yavuga ati baby girl know that you my queen so that know that wanna put it in the way you call me daddy the way you busy your body oh my god utambwira ko wambaye uyu munsi naje mfite gahunda uyu munsi je baro ndagidunda unyine nadiruza amasadunda kurabiza umutima utera buri segonda tuzijemo kayinjiremo nateye ivuye munsi niba nto ndayihata ibintu biri izika wibigira kata iyi Impeta niba nto turanagura ngo niba ntoya
resitora nagura niga ya murayinyereza oya kwinyereza nyine ari impeta ntabwo twari impeta zazaguka se don't you know za straight ya impeta zirimo stretch yes keretse ningira n'ikiganiro nawe mufuro nawe akayimbwiraho iriya ni indirimbo rero y'aba basore babiri lubingxon na bossman m-flow indirimbo yenda gusohoka izaba iryoshye cyane nayumvisheho akantu gatoya so lubingxon dukomeze rero mu bintu bijyanye n'umuziki cyane ntabwo turi bwibande kuri talent yawe ahubwo uraza kumfasha ku bintu bijyanye na music ya hano hari collabo yigeze kuvugwa mu minsi ishize y'abaraperi ba hano ku Gihembe bagiye bakoranye na nuze n'umwe mu basitari b'i Kigali witwa Basine iriya collabo narumvise ngo mwarayirekodinze numvaho udusampa twayo kubera kitasohotse nawe kugira ngo ntabwo yasohotse ahubwo turi gushaka uburyo ki twasohora ugiye ukazana na video nubwo nta n'amakuru mbifite ahagije ariko that is the purpose ukeka ko arinde ufite se amakuru ahagije I don't know maze iminsi nta connection mfite na bari abajizz bose kuko yaba se niba nta makuru ufite yaba wenda ari uguba filima ikaba itazanasohoka everything is possible but nyine ntese I don't think so ntabwo bifite ububasha nyine ukuntu ibintu bimeze siko njyewe naragiye ndarikodinga indirimbo akazi kanjye narakarangije muri make ntihongera kuba mbyategaruka tugize ukora video nzagenda so that is how uko ndi gukorana nabo ntangiye nabo irande mbona ari yanjye nawe nyifite ubushobozi utekereza gute iramutse idasohotse njye numva ni impossible kudasohoka kwayo indirimbo yarishyuwe niba rero nka bibaye kururu n'ubundi iyo video tuzayireka niba amafaranga ari yabuze dupostinga audio nyine Odise bundi muri shoko bayibaha cyangwa mufite facture muzi neza ko yishyuwe nta facture dufite ariko se ariko icyo nzi yarishyuwe ano ubwo no kuvuga ngo video niba itazasohoka ahubwo si byaba byiza babahaye audio yayo twe tunga nyine twagiranye conversation turavuga ngo this song must be out with a video tubyemeranyaho nyine tukira ko ndaho njya kabindi conversation tukabihindura ko mwabyemeranyijeho se kubera iki mutaganira na nyir'ubwite bifitiye ububasha kubera iki muramwandikira nabasubize cyangwa se kubera iki nyine mutamubwira ngo bashire update ukuntu ibintu bimeze no kuvuga ngo ubu ngubu mwicaye mutazi neza igihe iyo video izabera kubera iki mutamwandikira ngo nyine ngo bashire update nyine urabona dufite group ya WhatsApp ariko nayo ntago baganira all of them ntago baganira usanze wahise ni uwuhe muri iyo group njyewe se sometimes se wowe wavuga ntibagusubize watera ntiwikirizwe ukongera ugatera aho uri kwiyenza yaraheze gusa umusaza Lasina aramutse yagize amahirwe yo kureba ino interview ngenda ndayimusharinga iyo video ndi kumubwira adufashe kandi mbo twarateguje hirya no hino ku maradiyo n'iki amatelefone ahora vipi mwari muri gutwika cyangwa ati the song is already out siko but kanze video isohoke kandi se mwabaye muzana indirimbo tukaba twitwikiraho n'iki mbese ni indirimbo itegerejwe abantu bameze ngo ariko urabona ko iri gutinda iyo ndirimbo ndi mu bantu bayitegereje cyane lubingxon rero tutagiye kure nakubwiye ngo ntabwo turi bujye mu bintu byawe cyane ko umaze gukora ama-interview menshi ku mateleviziyo hano mu nkambi so lubingxon ija comment yawe kuri entertainment hano muri Gihembe entertainment hano muri Gihembe uko navuga iri ku melting iri gusubira down kabisa ku buryo buteye ubwoba but ikintu kibitera nge I think is corona yes of course kurabona ubu ngubu ntago tugifite ubushobozi bwo kwakoresha Paris urabizi ko mbere arizo zatumaga ariko nubwo hari ukuntu iri kumeltinya ku ruhande rumwe ariko none hari izindi mbaraga ziri kuzamuka mu nkambi ubu ngubu basigara ama TV arenze angahe ari gufasha kuzamura ama talent siko nubwo talent nyinshi tugenda tuzibura abarapera amaze kudushiraho ariko nabandi bazaza no gusa nyine mu minsi mikishize
apana kera cyane nko muri last year nko muri 2019 ano mu nkambi hari fire tugifite badengo hari badengo abantu bitaga ba El Mago abantu bitaga ba Detox Detox ubungubu bari mu gihome bose ubungubu bari nyuma y'ibambazi kabisa abaraperi badushize wallahi abaraperi n'abandi ba entertainer bari mu bakimenshi n'abandi ba El Mago menye ko nari umurapa indirimbo ariko urabizi ko 2019 urabona hagiye haba amakompetisiyo runaka yateguwe hano mu nkambi akaba amapari kabisa amasupapati ya danje ku buryo umufana ajya kubita gutya ngiye ntagarara stage nareba umufana nkumva ngize n'ubwoba ni kuvuga ngo wowe ku giti cyawe urabona miziki hano iri gusubira down bitewe na corona ya corona ako ntago ari hano gusa muri rusange kabisa mu gihugu hose ibintu byamaze kugaragara ko abahanzi ibihugu binjije amafaranga y'umurengera muri iki gihe cya corona kubera ko bacururije ku mbuga nkoranyambaga ibyo kubira iki mwabuze ubushobozi cyangwa nese uraba udafite amafaranga yo kwishyura indirimbo gisoka na video ugurishe ku mbuga nkoranyambaga gute barakwishyura utwo tumega tw'igihumbi ariko ugakora agapari kamara iminota 10 kuri YouTube live indo akureyose yakoze ko tabizi niwe okay ukomeje ahantu rero nshaka ko tuganira ukomeje ahantu nshaka tuganira kubera icyo barape nawe umaze imyaka myinshi hano muri ibi bintu kubera iki mudatera imbere ngo umurenge hano cyangwa se mugera muri YouTube akazi kandi dufite abantu basharinga ntabwo ikibazo ari abantu bafite ibyo bintu bya YouTube babireba hano n'abantu benshi banyine bakoresha ama smartphone no hanze muri Amerika dufite population kubera ikinyabanzi hano mwebwe mugoma kuri stand kunuzimwe hano urabizi nge mbona hano nta gufatanya kwa ntabwo abantu hano kuko urabizi abantu bavuye hanga bagiye hanze mu bihugu byo hanze mu Burayi muri za Amerika urabizi ko umuntu nkanjye nzangana n'abantu bo mu nkambi y'Ingarama abenshi baragiye nzangana n'abo mu nkambi hano abenshi baragiye impunzi z'i Kigali abenshi baragiye yewe n'abavandimwe banyifiteho bagiye ariko nta support yabo mbese ni nkaho sinzi ko nabivuga siko urabizi nk'ubu ngubu urabona yakawe yigiriye amahirwe ariko ntago ari amahirwe buriya hitivo ivuka ubuvandimwe bari state uzi buriya bari abantu bari state n'abangabo bari no mu Rwanda ubwabo bonyine ibyo mbese aba bantu bari hano bavuze ngo bashyigikiye entertainment hano mu nkambi ahangaha ihita ibi ya mbere igihe mbona ihita ibi ya mbere no mu gihugu cyose rega hano hari abantu benshi ujya ureba kandi bose bafite ama smartphones nk'ubu ukoze nk'iyo party live YouTube cyangwa Instagram abantu bose bakitabira hahita hashya nta kundi nyine none se niyo population sinzi abasirimu ntago bari babanze nose ubundi umuntu utari umuhanzi none areba iki areba stat megabyte ngo zishirira muri stat abanye mfite ubushobozi ntambagura megabyte hose maze nkakoresha iyo pati bose nagura cyane ikibazo nuko wanayimugura naye corona nirangira buri muzadufasha gutegura ibitaramo harimo no muhanzi mufura watuje takiduha hiti musuhuze ni uri no kuri kamera urabona corona nirangira muzakora se byibuze mwongeye kugushyushya entertainment hano mudafite umuhanzi nka El Mago ngubu ntago tuzi neza ko ari butahe ariko nyine ari nyuma y'amafera beto n'aba Denko n'aba DJ Detox n'abakimenshi muri rusange aribo bantu twari tuzi ko bashobora gushyushya entertainment ya hano igatangira no kubaho uduceri duke wowe urabona coronavirus irangiye badahari ibintu byaba bimeze gute cyane ko mu banzi dusigaranye babagla nawe urimo tubwira urabona nk'ubwo coronavirus irangiye entertainment hano kimpo yawe ihagaze gute nubwo bari abasaza nyine bimeze kuriya ariko abandi bapite barimo kugenda bazamuka ariko nyine ngiye aho naje kwemerera ko turi ziri kutwumiraho ni igihe twateguye All Stars ndi kumwe na Mflo dupanga All Star y'abaraperi Sengine aravuga ati
gerageza urebe abaraperi ufite contact zabo uvugishe nyine urebe ko turi urebe ukuntu twapanga ino rusaza nyine bwa muri manda tutekereza abaraperi wenda nka batandatu barindwi nabo numva ari bake ariko naje gutekereza nsanga nago barenze batatu aswe nyuma yuko barabagiye naje gusanga dusigaye turi nka babiri nta n'ibintu byaniye ubwoba cyane kafata suku ibintu burya bikaze yatari kweli reka tubwire abahungu bacu bihangane kandi Imana ibafashe ibacyure. So lubingxon dukomeza rero tuve mu bintu bijyanye n'umuziki ahubwo tujye kuri comedy za vipi zaratuje ntabwo zikivugwa kandi mu minsi ize biri mu bintu byari biri nko kujyana hiti bya comedy nyine urabona comedy nje ntago ndi able gukora comedy kuko comedy zisaba kuba ufite zisaba ibintu byinshi cyane ziragora so ariko iyo mbonye occasion ndakora nubwo ntaheruka ariko babyiteguye iminsi iri imbere ngiye kuza nabi reka dutegereze izo comedy zawe busore umwe ngeze kugaragara muri comedy uri hit kabisa gutewe no kwifotoza yambaye ubusa kandi mwabanaga muri crew ya lubingxon comedy. Umuswahili nabivuze neza nabivuze ngo akili ya mtu ndio bazimu yake ndikinyanda sobanura ngo ubwenge bw'umuntu wowe gufata nk'ubwenge bwawe nibwo bugorye bwawe ubu ntabwo umututsi ubuze umugani siko nawe ubwo wita ubwenge bwawe wowe wicara nibwo bugorye bwawe mbese we nanagera akora mistake kandi witekerejeho kuko nabonye ari no ariko confessing yako bateye wana I'm sorry ko bantu banje niki nubwo yatwitse ariko atwitse nawe. Ni lubingxon rero turi kumwe turi no gusoza ku kiganiro cyacu twagiranye lubingxon umisi ishize igeze kugaragara mu kiganiro kabisa cya comedy cyaciye kuri televiziyo imwe ya hano wana uri gusetsa abantu koko irahita ivuga iki irahita bagaragaye kuvuga ko ari we musore mwiza ubayizwa hano muri no nkambi irahita ndagira comment yawe ntabwo ari hiti ntabwo ari gutwika bagira ko umuntu wabyize kuri ese unabone babishe se nabareba mwana niko kuri nanjye cyo kintangaza nubwo mbere nawe umuraperi w'umuhandsome kuba naba shata boy kila man nibwo wabona icyomoro w'umuraperi kabisa kuva navuka urongera ubigarukiye kuri cute boy they already know ngiye kamera ntabwo njye nakora mvuga byinshi nabo bari kubireba si byo rata umuntu witwa Timba amaze iminsi anyandikira ngo arashaka interview we azi kubwira lubingxon ngo wamutwaye umukunzi ntabwo namutwaye umukunzi yes of course Timba aranyishe kabisa ariko mbwira ngo wamutwaye umukunzi sinzi gutwara umukunzi ariko uvuga ibyo ari byo yarambwiye ngo wamwibye umukunzi bambe ntabwo ari kumutwara ngo waramumwibye bitewe n'ikofi nta kofi ngera arambeshera kabisa ariko nyine ntabwo waha ihene inyama waba uri kwangiriza ntabwo ihene inyama ubundi inyama mbese zifite ibigomba kuzirya icyo kinyarwanda ukoresheje ntabwo kibaho so reka dusuhuze umuntu witwa Queen Jizo akina comedy Queen Jizo ari imbere ni Queen Jizo nyine nk'izina rye tu izina ni ryo muntu imbere Totomo Mama Lao reka dusoze rero nkubwira ko umuntu twari twagiranye ikiganiro ni lubingxon ni umuraperi ukomeye cyane hano Kempo afite indirimbo zitandukanye zitwika cyane kuko harimo n'izenda gusohoka afitanye na collab y'abaraperi ba hano mu nkambi harimo umuhanzi ukomeye cyane guturuka i Kigali witwa Racine ariko noneho akaba ari indi hiti ariko bararikira ikomeye cyane afatanyije na M-Flow yitwa Impeta lubingxon. So ibyo byose rero ushaka kumureba hanyarushyira kuri TV channel yitwa lubingxon TV. So njye nitwa Pacifique Byiringiro ngiye ari kwisanga TV. Shout out to my people.
Ooh.